Turabasuhuje cyane inshuti bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, reka twizere yuko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi. Nk'uko mubimenye rero, tuba tubagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa. Ariko kandi nk'uko mutangiye mubibona ku masikirini yanyu, ubu ngubu tukaba tubafasha no kohereza ibintu mu mahanga aho ariho hose ku isi, aho ariho hose ku isi, kandi bikabasha kugera kuwo ubyoherereje mu gihe kitarenga iminsi 4, ari nako mushobora gukomeza mushopingira kuri Dushime Shop. Iyi ngiyi rero ni Nzuri Business Group Limited. Nk'uko muri kubibona, tukaba tugiye kubereka inzu nziza y'akataraboneka, nshyashya, yubakishije amatafari ahiye, igezweho, iri mu mujyi wa Kigali hagati neza neza, hano mu murenge wa Kanombe. Ikaba ari inzu rwose iri kuri kaburimbo, ni inzu iri hafi cyane, hafi cyane ya kaburimbo. Iyi nzu rero ikaba ifite ibyumba bine binini byiza byo kuryamamo, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger ndetse na cuisine. Si ibyo gusa rero, kubera ko iyi nzu ifite ama annexe, ifite annexe igizwe n'icyumba cy'umukozi, douche na toilette, cuisine yo hanze ndetse na stock. Iyo annexe yayo kandi ikaba nayo iri smart, kubera yuko annexe yayo ubwayo nayo irimo amakaro ndetse ikagiramo na plafond nziza cyane. Si ibyo gusa rero, kubera ko iyi nzu ifite aho kwanika imyenda, ifite ikigega cy'amazi, mbese ni inzu iri moderne kandi yubakishije ibikoresho birambye nk'uko muri kugenda mubireba, yubakishijwe n'amatafari ahiye. Iyi nzu rero iri hafi ya kaburimbo, inzu nini nyine nk'uko nakomeje mbibasobanurira, ikaba iri no mu kibanza kinini kirengejeho mesure, kuko iri mu kibanza gifite metero kare 350, ari nako kandi iyi nzu ifite parking nini ndetse na jardin, cyane yuko nka parking yayo ishobora kujyamo imodoka enye zose. Parking yayo ishobora kujyamo imodoka enye zose, ibyo tubabwira ni ukuri kuko twarahigereye. Iyi nzu rero mushobora kugira amatsiko, ese irashaka angahe? Ntabwo bisanzwe, ntibyari biherutse kubona cadastre yo muri uru rwego iri kuri miliyoni 65 kandi ziri négociable. Miliyoni 65 ziri négociable, ni ukuvuga miliyoni 65 turagabanya cyangwa se turakatuza. Uwakunze inzu rero wahamagara kuri za nimero zacu nyine mumenyereye muri benshi, arizo 0788486797, cyangwa se ugahamagara kuri 0781330123. Si ibyo gusa rero, ushobora kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, Twitter, hose hose n'ubundi naho twitwa Nzuri Market. Dusure kuri www.nzuri.rw. Yes, si ibyo gusa, ushobora kudusanga aho dukorera, ni mu nyubako ya Centenary House, ni muri Centenary House muri etaje ya kabiri. Muri etaje ya kabiri, uzamutse muri ascenseur uhita ukata iburyo bwawe, ugahita ugera ku biro bya Nzuri Business Group Limited, tukakurangira inzu cyangwa se tukakugurishiriza, ari nako nyine tugufasha kohereza ibintu hanze. Iwacu rero muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ni umwami, ni karibu, turabakunda cyane, turabakunda cyane. Muze mugure iyi nzu nyabuneka batarayibagurana.